Hari ibintu Ongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane ku bw'amahirwe atandukanye muduhereza. Aya. Muduha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduhereza uyu mwanya ngo tuganire. Ni ukuduha uyu mwanya. Ni ukuduha uyu mwanya, ntabwo ari uguhereza. Wikosore, bisubiremo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduha uyu mwanya ngo tuganire. Njye banyita Trésor Gashonga, ndi rwiyemezamirimo ukiri mutoya, mfite kampani bita Inshuti Foods Limited. Ama opportunities agiye atandukanye muduhereza nk'urubyiruko. Hari ibintu Ongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane ku bw'amahirwe atandukanye muduhereza. Aya. Muduha. Turabashimiye cyane ku bw'amahirwe atandukanye muduha. Nitwa Mukasinteriyada, ndi inzira kurutwa mu karere ka Nyabihu. Ubu ngubu umuturage wa Nyabihu abasha kuvuga Icyongereza. I can speak English. Ni ukuvuga ngo rero Aho ntakitwa Placide, nsigaye nitwa Icyogere mu kwiruka, aho maze imyaka 4 mbu wa mbere ku rwego rw'igihugu mu gusiganwa ku maguru, ndetse imidari n'amashimwe mpora mbyakira, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Bityo bikaba byaramfashije kwiteza imbere, nkaba mfite bizinesi nkora, naravuye mu bushomeri. Akarere ka Gakenke dufite ikipe y'abagore, aho nanjye ndi rutahizamu, nkubita shoti umupira ntugaruke. Mwatwemereye yuko muzagaruka tugasangira ikigage, none Ariyo mpamvu nsaba abantu bari hano kugira ngo bantize amashyi kugira ngo mbashimire. Muraho neza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Nyakubahwa abayobozi b'igihugu. Mbaje kubashimira cyane. Njyewe nitwa Krista Bizumuremyi, nkaba ntuye mu Bubiligi. Ndi I'm a student who is aiming for a communication degree and a bachelor's.